nongeye kubasuhuza muri uyu mugoroba. Mbasuhuje mu izina rya Data wa twese, Imana Data. Imana yongeye kutugira ubuntu bwo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana kuri uyu mugoroba. Hari impamvu Imana itwemerera kugira ngo tubashe kumva ijambo ryayo, cyane iyo ijambo ry'Imana rikugezeho burya uba ari umurariko wawe. Rero nejejwe ko muri mugoroba turi kumwe kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana Imana yanshyize ku mutima. Ikigisho cy'uyu munsi nagihaye umutwe w'ijambo uvuga ngo sobanukirwa uwo uri we. Sobanukirwa uwo uri we. Impamvu nagihaye umutwe w'ijambo uvuga ngo sobanukirwa uwo uri we, nuko abantu benshi mu buzima bariho, ariko ugasanga bibaza byinshi biba ku buzima bwabo, bakibaza ubuzima babayemo impamvu yabwo, rimwe na rimwe bakibaza nimba ari nabo bari bakwiriye kuba muri ubwo buzima, bigatuma nabo ubwabo batimenya. Ariko tuzi neza ko umuntu ubwe n'ubundi ntashobora kwisobanukirwa ngo yimenye, ariko Imana yamuremye kuko ariyo yatangiye byose kandi ari nayo izasoza byose. Umuntu ari mu mushinga w'Imana, nawe uri mu mushinga w'Imana. Niyo mpamvu Imana yatangiye umushinga ikakumenya kera, ikagusobanukirwa, nizi neza uwo uri we. Muri uyu mugoroba rero tujye kuganira kuri iryo jambo kugira ngo wisobanukirwe, umenye uwo uri we. Imana irakugendereye kuri uyu munsi kugira ngo wisobanukirwe, umenye uwo uri we. Reka twifashishe ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26. Haranditse ngo Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe, atware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana ishimwe cyane. Amen. Muribuka ko nababwiye ngo Imana niyo yatangiye byose kandi ni nayo izasoza byose kuko yihoraho. Rero nimwibuke ko nababwiye ngo turi mu mishinga y'Imana, turi bamwe mu mishinga Imana yakoze, ariko kandi tukaba turi abantu bari special mu bintu byose Imana yagize gute yakoze. Mu biremwa byose biriho, umuntu niwe muntu udasanzwe, cyangwa se mvuge ngo nicyo kintu kidasanzwe Imana yaremeye, irangije ikirama mu buryo butandukanye kandi uburyo bwiza buhambaye. Twifashishije ijambo ry'Imana nk'uko ritubwiye, riravuze ngo tureme umuntu agira ishusho yacu, ase natwe, atware inyoni zo mu kirere, ategeke isi, ategeke ibiguruka, ategeke ibikururuka, ategeke ibintu byose. Nukubera iki Imana yahisemo uwo muntu kugira ngo imugire gutyo? Nuko yari umuntu w'agaciro mu maso hayo. Ndagira ngo mbwire ngo wowe ntiwisobanukiwe, ariko uri umuntu w'agaciro mu maso y'Uwiteka. Byinshi duhura nabyo muri ubu buzima bitwibagiza iyo shusho, tukaza kuba mu buzima twitekerezaho tukamera nk'abantu badafite aho bava n'aho bajya. Nibwo buzima bwa benshi muri uyu isi tubamo. Birashoboka ko nawe aricyo gihe urimo. Birashoboka ko nawe uri mu gihe cyo kwibaza ngo mbese ndava he, ndajya he, ndinde. Ariko iri jambo ridufashe cyane kugira ngo twimenye, tumenye abo turibo. Imana iravuga ngo tureme umuntu agira ishusho yacu. Imana yakuremye mu ishusho yayo. Ndagira ngo wisobanukirwe ko waremwe mu ishusho y'Imana. Ntabwo Imana yaremye inyamaswa ngo izireme mu ishusho yayo, ntabwo yigeze irema ibiti ngo ibireme mu ishusho yayo, nta nubwo yaremye inyanja ngo ireme mu ishusho yayo. Icyatumye Imana iturema mu ishusho yayo kwari ukugira ngo tumere nka miruwari y'Imana izaza yireberamo nishaka kureba ubwiza bwayo. Ndibaza ko iri jambo ryumvise.
kwari ukugira ngo Imana nindeba, Imana nikureba, wowe ahuri n'ubuzima waba uri mu bwo bwose, ikwitegereze, yibonemo, yireberemo nk'uko umuntu akura miruwari akireba. Kuko biratubwiye ngo turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe. No ngo buri kimwe cyose Imana yakiduhayeho cyayo, iduha ishusho yayo, iguha ishusho yayo, iguha n'umwuka wayo. Imana ishimwe cyane. Ndibaza ko kuba Imana yaraguhaye ishusho yayo, yarangiza ikaguha gusa nayo complete neza, yarangiza ikaguha n'umwuka wayo, bivuga ngo wowe ubaye Imana. Mu magambo make uri umuntu udasanzwe. Ndibaza ko iri jambo ryumva neza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero Satani nta kindi yakoze, yaje kugutandukanya n'Imana, akwibagiza uriwe, kugira ngo urongotanire mu isi, urongotanire mu isi, ube mu isi yo kutisobanukirwa. Niyo ntego ye, ni nawe mugambi we. Ube mu isi umeze nk'umuntu nakwita nk'intama itagira nyirayo, cyangwa itungo ritagira nyiraryo. Ariko nagira ngo nkwibutse ngo uri umuntu w'agaciro, kuko uri mu mishinga y'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero Imana ntabwo yari kwemera gutakaza ishusho yayo. Nicyo cyatumye uyu munsi nyohereza kugira ngo nongere nze nkubwire umugambi Imana ifite ku buzima bwawe. Ese hari ikindi nagira ngo nkubaze, ni iki kiyobora ubuzima bwawe? Satani amaze kudutandukanya n'ishusho y'Imana, yahise twese dutakaza icyo nakwita control. Twese dusa n'abatakaje ubuyobozi. Imana ishimwe cyane. Ariko Imana ibyitegereje, kuko mu mushinga wayo, iyo umuntu ateguye umushinga, burya ategura n'uburyo mu gihe kimwe abaye ngombwa ko agwa mu gihombo, uburyo ashobora kwikura mu gihombo. Abongereza babyita ngo ni backup. Ikaba yarateguye backup yayo, cyangwa nyiri umushinga agategura backup. Imana rero turema nayo yateguye backup, yateguye icyakorwa bibaye ngombwa ko umugambi wayo ubaye nk'uwangirikamo. Yateguye mu nama y'agakiza, iravuga ngo turi umuntu ase natwe, agira ishusho yacu, ariko ijambo rirongera rivuga ngo nacumura, Kristo aravuga ngo nzamucungura. Iyo yari backup yo kugira ngo umuntu natakaza ya shusho, Imana iravuga ngo nzayigarura. Ndagira ngo muhumurize mubwire ngo hari cyari ibyiringiro, kuko Yesu yatanze incungu kugira ngo yongere agarure ishusho y'Imana. Uri ishusho y'Imana, Imana irashaka kugira ngo yongere igarure ishusho yayo. Ntabwo ishobora kukureka ngo ugume hariya, kuko iyo yirebeye mu ndorerwamo yayo ikaza kukwireberamo, isanga utagisa nk'uko yabigambiriye. Nicyo kiyibabaza ku manywa na nijoro. Niyo mpamvu yantumye uyu munsi wa none ngo nze kuvugana nawe, ngo nze kugusobanurira, ngo nze kukubwira yuko Imana igarutse kuza kwigarura ishusho yayo. Wowe utari wisobanukiye ubaza ngo ndinde, mbayeho nte, nzarangiza gute, ubuzima bwanjye ni ubuhe? Uyu munsi wa none Imana irakugendereye mwene data. Aho waba uri hose, waba urwaye, waba uri kwa muganga, waba uri mu kazi, cyangwa se aho waba uri hose n'ubuzima bwose waba urimo, umenye neza yuko Imana yongeye kugutekerezaho. Niyo mpamvu yantumye, niyo mpamvu ugira ubuntu bwo kumva buno butumwa bwa none Imana yampaye kugira ngo nkuzanire. Uri umuntu w'agaciro mu maso y'Imana. Haleluya. Uri umuntu w'agaciro mu maso y'Imana. Satani rero ubwo yari amaze kwangiza uwo mugambi w'Imana, azi ko atakaje, azi ko ya shusho y'Imana, wa muntu Imana yishimiraga, wa muntu Imana yazakwireberamo, wa muntu waganiraga n'Imana, wa muntu winjiye mu muryango w'Imana akaba umuntu w'Imana, azi ko ageze ku ntsinzi ye ubwo yari amaze gushuka Adamu na Eva, bamaze gucumura bavuye mu mugambi w'amategeko y'Imana. Satani abatandukanyije n'Imana, Imana yo ntabwo yabarekuye kuko yarabakundaga. N'ubundi nubwo Satani yari yamaze kubatandukanya n'Imana kubera icyaha, nagira ngo mubwire ngo ikintu gikomeye kijye kidutandukanya n'Imana, kikadukura muri ya shusho y'Imana, ni icyaha. Kuko Imana ishusho yayo ntabwo ikiranirwa. Umwuka w'Imana original, wa wundi yaduhaye nawe ifite, ntabwo ukiranirwa, ni umwuka ukiranuka. Rero ubwo umuntu yari amaze kutumvira amategeko y'Imana, Adamu amaze gucumura na Eva, bariye kuri rya tunda Imana yari yababujije, bohejwe na Satani, Kristo yaje gukora wa mugambi we, acungura wa muntu wari umaze gutakaza ishusho y'Imana. Imana Bibiliya iduha amateka uburyo Adamu, Yesu cyangwa se Imana yaje nk'uko yajyaga imugenderera. Ng'Imana yajyaga igenderera Adamu nimugoroba, mu mafu ya nimunsi, cyangwa se mu gicamunsi cya gihe bamaze kugoroba, ngikaza kuganira nawe,
icyo gihe yari ataracumura, yari ari mu ishusho y'Imana, yanezezaga Imana. Imana baricana akavuga ngo dore Imana mugenzi wanjye, uyu ni umwana wanjye. Imana ikaza nimugoroba kuhafatira ikiruhuko. Ndagira ngo nongere mwibutse ngo usibye no kuba uri mu ishusho y'Imana, waremewe no kunezeza Imana, waremewe kugira ngo umunezero w'Imana. Ntabwo Imana yazaga kuganira n'inyanja nubwo yari yaraziremye, ntabwo Imana yazaga kuganira n'ibikoko cyangwa se ibisimba kandi yari yarabiremye, ariko Imana yazaga gufatira ikiruhuko kuri Adamu. Hako umubyeyi ajya afata akana ke k'akabebe agashaka gukina nako, akumva araruhutse aranezerewe kuko akibonamo, kuko yumva arake, kuko yumva yishimye. Niko Imana yazaga kuganira na Adamu. Rero Satani amaze gutambikamo ubwo rusika rwo gucumuza umwana w'umuntu, Imana yasanze itatakaza ibyishimo byayo n'umunezero wayo, kuko yari yaremeye umuntu kugira ngo ayibere umunezero. Imana ishimwe cyane. Imana yakuremeye kugira ngo ibere umunezero. Ntabwo Imana inejejwe naho ngo Satani yagushyize. Nicyo gituma uyu munsi none muzane bino jambo ngo umenye ngo umuntu w'agaciro. Imana ije gushaka kugira ngo ikugarure, wongerwe mu busabane n'Imana. Imana yongereza kuruhukira kuri wowe, Imana yongereza kuganira nawe, Imana yongereza kugira ngo ibere amaboko, Imana yongere kugira ngo ibere amaso mu isi. Kuko yashyize umwana w'umuntu mu isi, haleluya, kugira ngo ayihagararire, imuha n'ubwo butware nk'uko twabisomye. Yavuga ngo kugira ngo ase natwe, atware amafi, atware inyanja, atware ibiri ku isi byose, narangiza agire gute abitegeke. Ntabwo yaguhaye ishusho yayo gusa, ahubwo yaguhaye n'ubutware nko guhinduka nk'Imana, gutegeka. Satani rero icyo yari amaze kunyaga, icyo Satani yakunyaze n'ikimana ije kuguha uyu munsi wa none. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero iyo umuntu amaze gutandukana n'Imana, ikintu cya mbere yamaze gutakaza ya shusho y'ubumana, ishusho yo kwera kw'Imana, ishusho y'urukundo rw'Imana, ishusho y'imbabazi z'Imana, ishusho yo gukiranuka. Iyo yamaze kuyitakaza, atangira kubona undi muyoboro cyangwa se undi muyobozi umuyobora. Muri iyi si ndagira ngo nkubwire ngo umuntu wese utuye muri iyi si afite ikintu kimuyobora. Ahubwo ndagira ngo mubaze ngo wowe uyoborwa n'iki? Imana ishimwe cyane. Muri iyi si nta muntu n'umwe udafite ikintu kimuyobora. Utaremeye kuyoborwa n'Imana agatandukana n'umugambi w'Imana, Satani yamushakiye indi nzira igomba kumuyobora. Kandi burya umuyobozi cyangwa se umuyoboro wose ufite aho werekeza n'iherezo ryawo. Uyoborwa n'Imana iherezo rye ni ukuzabana n'Imana, ni ukuba mu buzima bunejeje Imana. Utarahisemo kunezeza Imana cyangwa se kuyoborwa n'Imana, afite ibindi bintu yiyeguriye bimuyoboye. Byanga byakunda ufite nawe ikintu cyo kuyoboye. Hari benshi muri ubu buzima, Imana ishimwe cyane. Haleluya. Satani yagiye abaha undi muyobozi, aguha umuyobozi w'agahinda. Umuntu akava mu buto ari umunyagahinda, agakura ari umunyagahinda. Iyo yicaye atekereza, aho kugira ngo aseke yibuka agahinda ke. Ako gahinda kakamubera umuyoboro, ako gahinda kakamubera umuyobozi, kandi kaba gafiteho kamwerekeza. Birashoboka ko nawe waba uri umwe mu bafite uwo muyobozi cyangwa n'uwo muyoboro Satani yamaze kukubakira. Imana ishimwe cyane. Ariko Imana yashaka kugutandukanya n'ibyo byose. Hari abandi bafite umuyoboro w'ishyari. Umuntu agakura akaba afite umuyoboro w'ishyari, nubwo yakwiga akarangiza abandi batariza akabagira ishyari. Umuntu akaba afite umuyoboro w'ishyari, nubwo mu muryango we wakomera agakomeza kugira ishyari. Umuntu akaba afite umuyoboro w'ishyari, nubwo aba afite akazi gakomeye akagirira ishyari abo babana. Mbese ubuzima bwe akabwimikamo imbaraga yitwa ishyari. Icyo ni kimwe mu bintu Satani aza agatereka ku muntu iyo yamaze gutakaza ya shusho y'Imana. Kandi uwo muyoboro ufite aho ukwerekeza, ufite n'iherezo ryawo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Abandi mu buzima umuntu akayoborwa n'iki? N'ubusinzi, kunywa inzoga. Ni ukuvuga ngo bije y'umushahara we iyo awukorera agabana umushahara n'akabari, agabana umushahara. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko nawe waba umwe muri abo ngabo, sinzi aho uri. Birashoboka ko nawe waza kwisanga muri aya magambo urimo kuvuga. Ariko Imana yashaka kugukuraho ubwo buyobozi bwa Satani bugutwaza igitugu. Umuntu agakora umushahara we wose, yajya kurangiza akibagirwa ko afite abana, akibagirwa ko afite umuryango, akibagirwa ko ejo azakomeza ubuzima. Yangiza umushahara we akawugabana n'akabari, cyangwa rimwe na rimwe wose akawusiga mu kabari. Agatura muri ubwo buzima umwaka umwe, akawukomeza n'imyaka ibiri,
rimwe na rimwe yanarangara akazaburangirizamo. Ariko uyu munsi nawe muzaniye inkuru nziza ngo Imana ije kugukuraho uwo muyoboro mubi n'uwo muyobozi mubi Satani yashyize ku buzima bwawe. Mwene data aho ari hose Imana iragushaka, kuko buri muyoboro wose ndavuze ngo ufite aho werekeza. Haleluya. Abandi Satani yabashyizeho umuyoboro w'inyota y'ibyisi, inyota y'ubutunzi no gukomera. Umuntu akarwanira kugira ngo azagere kuri success, azagere ku butsinzi. Nagira ngo nawe wibaze muri ubuzima bwawe, muri imvugo uraza kwisangamo. Nimba utayoborwa na kimwe muri ibi ngibi, ntabwo waba uri umuntu. Utayowe n'Imana, utewe n'ibyo miyoboro yose iri muri ubuzima. Umuntu akava mu buto, akaba yakwiba, agakora fraude, akaba yanyanganya, akaba yakoresha abakozi akabambura, kuko hari step ashaka kugenda hagaraho mu buzima kandi ntabwo azigera ashira iyo nyota. Imana ishimwe cyane. Niyo aryamye ntasinzira kuko bimutwaza igitugu, akamera nk'umuntu ufite ideni ikintu byaragiye bifata umutima we biwugira imbata. Ibyo bituyobora ndakugira ngo umusobanurire ngo bikugira imbata. Imana ishimwe cyane. Abandi Satani afata uburwayi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Arangije bumvisha ko ariyo mana yawe. Mbene uwo muntu iyo yicaye mu bantu nta kindi kintu ataka uburwayi. Uwo muntu iyo ari ahandi hantu avuga ko iminsi yose yimaze mu burwayi. Uwo muntu niyo agenda atekereza icyo kintu ku buzima bwe, agatura muri ibyo ngibyo. Ariko muzaniye inkuru nziza, ndavuze ngo Imana ije kugarura ishusho yayo. Ntabwo Imana yakwemera ko ishusho igomeza kuguma aho hantu. Haleluya. Abandi Satani yaragiye bikoreza ikintu ubukene. Umuntu yumva ko ubukene ari mugenzi we, yumva ko azaginana nabwo, yasubiza n'amaso inyuma agasanga bwabayeho n'umuryango we, yabwitegereza akabona ni inshuti ye bazabana iteka ryose. Ntashobora no gutekereza irindi terambere rizaza ku buzima bwe, kuko iyo agiye kwitegereza imbago zo kujya imbere yumva hari ikimubwira ngo uri umukene, we nta hantu uzagera. Akayoborwa n'icyo kintu, agatura mu gahinda ngo njye kukinyamye, bikamutandukanya n'Imana, agahora muri uwo mubabaro, ibyishimo agatandukana nabyo. Ariko n'uwo nguwo nawe ndagira mubwira ngo Imana iragushaka mwene data. Uwo muyoboro urimo ufite aho uzarangirira. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ufite aho kuko byagutandukanyije n'Imana, byagutandukanyije n'inshuti, byakwinjirizamo izindi imbaraga kubera ko wise icyo kintu. Ariko ndagira ngo dusubire mu isoko, aha handi mwitangiraho twarebye. Imana yaguhaye byose. Imana yaguhaye ubwo butware bwo kugira ngo utware byose. Birashoboka ko uyu munsi waba uri muri iyo situation y'ubukene, ariko ejo ukazarangira. Nta mpamvu yo kugira ngo bugutwaze igitugu mwene data. Uture muri iyo si y'ubukene, uture muri izo si y'ubusinzi, uture muri iyo si y'ubusambanyi, kandi ibyo byose nababwiye biyobora abantu bibateza inyota. Imana ishimwe cyane. Baba bifitiye icyaka, yaryamye n'ibyo atekereza, yari mu nzira n'ibyo yimagine, hari muri taxi n'ibyo yimagine, nubwo yaba agenda mu modoka y'igiciro n'ibyo yimagine, nubwo yaba yicaye mu cye, yicaye mu ntebe z'ibyubahiro n'ibyo yimagine. Iteka arangiza ubuzima bwe ari umunyamubabaro, atageze no ku ntego y'ubuzima bwe. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Ndagira ngo mvugane nawe mwene data, ngira ngo wiyumvise muri ibyo byiciro nibyo nasobanuye. Nawe uze kureba ikigutwaje igitugu, hari n'icyabanye nawe mu kuva mu buto bwawe, hari ubupfubyi ukazagenda bukabera umuntu umutwaro, akazarinda amera ubwanwa nk'ubu mfite, akajya avuga ngo ariko ngiye ndi imfubyi, akazarinda abyara abana 3 4 5, akavuga ati ariko ngiye ndi imfubyi. Mbese Satani akagenda agatereka icyo kintu muri we, kigatangira kuyobora imibereho ye, akajya yibwira rimwe na rimwe ko ari we wagushisana muri ubu buzima. Imana ishimwe cyane. Ariko nagira ngo mubwire ngo hari umuyobozi mukuru ukeneye, ni wowe Uwiteka wagushyize muri ubu buzima, azitangiriro ryawe. Bibiliya irambwira ngo ukiri n'urusoro mu nda rwa mu rusoro mu nda nyoko yarakuse. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Utaraba n'urusoro mu nda ya mama wawe, Imana yari ikuzi, yagutekerejeho, ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Kristo n'uyu munsi aje gushaka ishusho ye, aje gushaka ishusho ye kugira ngo ayigarure, ayisubize mu butware bw'Imana, ayisubize mu butware bwo kugenda mu nzira nziza gukiranuka. Ijwi ry'Imana ririmo rirakora reka mwene data, uyu munsi none nguva aho hose wari warikingiraniye. Ndagira ngo mbwire ngo haracyari ibyiringiro. Hari ijambo ryanditse muri Bibiliya ngo haracyari ibyiringiro yuko igiti gitemwa kikongera kigashibuka, ngo nubwo imizi yacyo yaba yarasaziye mu butaka, ngo n'igitsitsi cyacyo kikarengaho n'umukungugu, mbese kikamera nkaho cyarangije ubuzima bwacyo, ngo ariko ngo iyo cyongeye kumva imvura ngo cya giti kirongera kigashibuka, kikamera nk'igiti kigifite ibiti by'ibitontome. Haracyari ibyiringiro. Ayo mazi avugwa cyangwa iyo mvura iza kuvomera icyo giti ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo yohereza kugira ngo yongere guhindura imibereho y'umuntu. Uyu munsi ijambo ry'Imana ryaje ku buzima bwawe. Sinita igihe wowe umaze muri ibyo bintu, birashoboka ko nawe
tumeze nk'icyo giti, imizi yacu yasaze mu butaka kikarengwaho n'umukungugu, n'uyitegereje akabona ko kitagihari. Ariko Imana ifite umugambi wo kugira ngo imanurire ijambo ryayo rize rigukura aho hantu. Haleluya. Kuko yohereje ijambo mbere na mbere mu isi kuducungura, iryo niryo yohereje kongera kutugarurira ijambo, ishusho y'Imana. N'uyu mwanya Imana yongeye kukohereza ijambo ryayo, ije kugutabara, ije kugukura muri iyo mibereho, nuyemerera ukinjira mu muyoboro wo kuyoborwa nayo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Rero sobanukirwa uriwe, ntabwo uri umurwayi, ntabwo uri umusinzi, ntabwo uri umusambanyi, ntuzapfira muri ubwo bukene, ntabwo uzapfira muri iyo nzara. Niyo mubwira ngo Imana ifite umugambi, yakuremye ifite umugambi wo kugira ngo uyibere umunezero kandi muzabana iteka ryose. Haleluya. Ndagira ngo dukomeze gatoya, tugiye kureba ijambo ry'Imana riri mu gitabo nanone Yesaya 60. Wumva icyo Uwiteka Imana avugana nawe, kuko nkuzaniye inkuru nziza iri muri iki gitabo, ngo wumve icyo Uwiteka Imana avugana nawe. Yesaya 60. Imana ishimwe cyane. Reka dusome igitabo cya Yesaya igice cya 60. Yesaya 60. Yesaya 60 haravuze ngo, byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Dore umwijima uzatwikira isi, umwijima w'icuraburindi uzatwikira amahanga, ariko Uwiteka azakurasira kandi ubwiza bwe buzakugaragaraho. Imana ishimwe cyane. Hakomeza kuri 3 ngo, amahanga azagana umucyo wawe, n'abami bazagusanga ubyukanye kurabagirana. Ni iki ngiki Imana igushakaho. Ijambo ry'Imana riravuze ngo, byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Hari umucyo wawe Satani yari yaranyaze, hari ubwiza bwa Satani yari yaranyaze, ariko Imana yakubwiye ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Wikwemera kuguma muri ubwo buzima, gukorana n'Imana kwawe niko kugiye kugushyira ku rwego Imana ishaka. Haleluya. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Iri jambo rije mu ubwiza bw'Uwiteka. Ushobora kuba nawe wari uryamye muri icyo gihe cyose, uryamye muri ibyo bintu nakomeje kuvuga biyobora abantu. Haleluya. Ariko wibyemerera kuguma aho hantu, wibyemerera kuguma aho hantu. Byuka uve muri ibyo byaha, byuka uve muri ayo macakubiri, byuka uve muri izo nzangano, byuka uve muri ako gahinda. Byuka umucyo wawe waje, byuka wongere wunge ubumwe n'Imana, byuka wongere ukora ibyo gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Ubwiza bw'Imana burakurase mu mibereho yawe uri muri yose. Wiza gutinya kuko ubwiza bw'Imana iyo bukurasiye, Imana ibije kugira icyo ikora. Ariko Imana iragusaba ngo byuka. Birashoboka ko hari n'iri jambo ryumvise kese Imana ikubwira ngo byuka, cyangwa se nsanga nyegera ukaguma ngo nzaza, ariko igihe ni iki ngiki bivuga ngo nejo mwene data, kuko Imana irakurarika ifite umugambi. Imana ishimwe cyane. Imana irakurarika ngo byuke ifite umugambi. Ahari wakoze ukorera n'Imana uragwa, cyangwa se wari ufite icyerekezo cyaho wajyaga urangije wumva bihagaritse. Ariko uyu musono n'Imana kugira ngo ugire ubyuke, ibyiringiro byawe byongere guhaguruka, wegerane n'Imana. Imana nishimwe cyane. Amina. Haleluya. Amen. Ndizera ko amagambo y'Imana nuyumva kandi ukumva icyo Uwiteka Imana ashaka ku buzima bwawe, uyu munsi wa none ni igihe cyo kuboka kwawe, kandi ni igihe cyo kongera nawe ugasubira mu mukumbi w'Imana, abantu bafite amasezerano yo gutabarwa ndetse no kugirirwa neza n'Imana. Haleluya. Ibidutwaza igitugu byo muri iyi si, n'ubundi bijya kurangira. Amen. Kenshi na kenshi turi abahombyi. Haleluya. Ariko Imana irakubwiye ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe ugize gute uje. Birashoboka ko n'ibyiringiro byawe byamaze gutakara, birashoboka no kwizera Imana byawe wamaze gucika intege mu buzima bwawe kubera byinshi wagiye uhura nabyo muri ubu buzima. Ariko Imana yongeye kukugarukaho, irakubwiye ngo ongera ubyuke, ongera uconnect n'ijuru, ongera uhuze imiyoboro n'Imana, ongera wihane itandukanye n'ikizira, ongera usange umuremyi wawe. Navuze ngo niwe uzi itangiriro ryawe, ni nawe uzi iherezo ryawe. Njya mvuga ngo ntabwo bishoboka ko mu ruganda bashobora gukora imodoka ntibakore kataloge yayo.
Ntabwo Imana ishobora kukurema ngo ntikuremere amasezerano n'imigambi y'ubuzima bwawe uko buzagenda. Rero nimba waramaze gutandukana n'Imana ukava mu muyoboro w'Imana, uyu munsi wa none ukaba ufite byinshi bikuyoboye, ukeneye kugira ngo ugaruke mu muyoboro w'Imana kugira ngo usobanukirwe uriwe, umenye ubwiza n'imbaraga ziri muri wowe, umenye amasezerano wahawe n'Imana, umenye umugisha Imana ifite ku buzima bwawe ishaka kuguha. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Ndumva ko uyu munsi wa none nkurikije icyo Imana irimo kumbwira, nimba witeguye kuza kubohoka no kuruhuka, hari uburuhukiro Imana iguteguriye mwene data. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Ngo dore umwijima uzatwikira isi. Imana irakugira inama muri ibyo byose navuze bishobora kuba byagutwaza igitugu, nawe ukabyitegereza mu buzima bwawe, ariko biravuze ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Imana bukaba bukurasiye. Ngo kandi dore umwijima uzatwikira iki? Isi. Ngo ndetse umwijima uzatwikira amahanga, ngo ariko abami bazagana umucyo wawe. Rero Imana irashaka kugira ngo ikuburire, kubwire ngo umwijima uzatwikira isi. Ndongera kugaruka kuri rya jambo nahoze mvuga ngo nimba utarisobanukirwa, abantu bameze nk'abasinzi muri ubu buzima, bameze nk'abasinzi kuko bameze nk'abatazi iyo bava n'iyo bajya, bashatse igisubizo barakibura, ariko igisubizo cy'umuntu kiri imbere y'umuremyi wamuremye. Imana yaremye iki? Ijuru n'isi. Nudasubira ku isoko mwene data, amen, burya amazi atobamye wajya gushakira igisubizo cyayo ku isoko ryayo, niho ubwongera gushobora gukura ya mazi mazima. Nimba nawe ubuzima bwawe bumaze kubura kontrole, ukeneye kugira ngo usubire ku muremyi wawe, wa wundi wakuremye, wa wundi wakumenye kera, niwe ufite umugambi uhambaye ku buzima bwawe. Nicyo gituma yohereza nino jambo, nturitesha agaciro. Aravuze ngo abami bazagana umucyo wawe, ubyukanye kurabagirana uko umwijima uzatwikira umucyo. Nimubwire ngo kuko uri umwana w'Imana, hari ibintu Imana yagennye, hari ubutwari Imana yashyize ku buzima bwawe. Ndibuka ijambo Imana yabwiye Yeremiya, imubwira muri Yeremiya igice cya mbere, imuhamagara, ngira ngo wenda ni ku murongo nk'uwa 9 aho ngaho, ariko siniwe mpasoma igice cya mbere umurongo wa 9. Iramubwira, reka mpasome igice cya mbere umurongo wa 9, umva amagambo Imana yabwiye umugaragu wayo Yeremiya. Amagambo Imana yabwiye Yeremiya, iramubwira ngo Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 9, ngo Uwiteka aherako arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati, shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe, dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubaka no gutera imbuto. Ndagira ngo ngusobanurire ngo Imana yagushyiriye hejuru. Aravuze ngo nuko Uwiteka arambura ukuboko kwe ankora ku kanwa. Iyi Imana ije kukubwira ngo byuka nanjye nkugirire neza. Hari ikindi kintu ikora mu buzima bwawe. Ni Imana ibasha kuguha ubwenge ukamenya no business wakora ugatera imbere. Ni Imana ibasha kuguha imbaraga noneho ukamenya uburyo ugenda mu gakiza uwo matanye n'Imana. Ngirangije ngimukoreje ikara ku munwa, imushyize amagambo mu kanwa, iramubwira ngo genda ngushyiriye hejuru y'ibihugu by'abami, amen, ngushyize hejuru y'ibihugu by'abami n'abami, ngushyiriyeho kurandura, kubika, gusenya ndetse no kurimbura no gutera imbuto. Bivuga ngo Imana isobanura Yeremiya ngo rega n'ubwa mbere naraguhamagaye, muri wowe nashyizemo imbaraga zidasanzwe, muri wowe ushobora kurimbura, ushobora kubika, ushobora gutera, kandi nagushyize hejuru y'abami n'ibihugu by'abami. Niyo mubwira ngo Imana mu gaciro yaguhaye yagushyize hejuru, wiza kwirebera hasi. Ufite ubushobozi bwo gusenya ibyo byahagaze imbere bikaba inzitizi y'ubuzima bwawe, ufite ubushobozi bwo kurimbura ibyo ngibyo byahagaze bigahinduka nk'umusozi imbere yawe, kandi ufite n'ubushobozi bwo gutera ukabiba imbuto nziza mu isi, ugatanga umucyo w'Imana wa wundi yakuremanye yagushyize muri wowe. Haleluya, amen. Hari ikintu umuhanga yaravuze ngo burya ntabwo bishoboka, amen, yuko umwijima ushobora gukura undi mwijima. Umwijima uhunga ari uko umucyo wagize gute? Waje. Haleluya. Ntabwo umwijima ushobora gukuraho undi mwijima, umwijima uhunga ari uko umucyo wagize gute? Waje. Arongera aravuga ngo ntabwo inyenyeri zishobora kugaragara ngo kereka umwijima uhari. Imana ishimwe cyane. Ntabwo agakiza kawe kazigera kagaragara mu gihe hatarazi ibintu nk'ibyo ngibyo bigusindisha, noneho agakiza kawe kaze kumurika muri wa mwijima ugaragare. Ntihagire umuntu umbwira ko yigeze abona inyenyeri ku manywa. Nta n'umwe. Inyenyeri ntuzigera uyibona ku manywa. Inyenyeri zagaragara hamaze kuyudika. Niyo hamaze kubudika niho twitegereza mu kirere tukabona umuriro ucanye. Rero nimba dutuye mu isi y'umwijima, Imana iragira ngo wowe umucyo wawe ugaragare,
agakiza k'Imana kagaragare mu buzima bwawe, gukiranuka kw'Imana kugaragare mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Uce muri iyo situation yose ariko hari umucyo w'Imana uri mu buzima bwawe. Ese ibyo urimo gucamo urimo urabicamo uri umucyo cyangwa urabicanamo umwijima? Ntabwo uzigera unesha. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Rero sobanukirwa uriho. Imana irashaka kuba umucyo, habe nubwo hacura umwijima, ariko icyubahiro cyawe Imana yashyize buri wese kizagaragara. Habe nubwo hacura umwijima, ariko uzakwitegereza azakubonamo gukiranuka kw'Imana. Haleluya. Habe nubwo abantu baba bari muri situation ikomeye y'ubukene, y'agahinda n'ibindi bintu, amahoro yawe azakomeza kugaragara. Uzaza kukwitegereza ntago azasanga uri muri uwo mwijima, ahubwo umucyo wawe uzagaragara, kuko ubuntu bw'Imana buri mu buzima bwawe nuyemerera. Imana ibaho umugisha. Ayo niyo magambo y'Imana nakubwiraga. Ndagaruka ku ijambo rivuga ngo ibituyobora byose bifite aho bitwerekeza. Amen. Imana yateguriye ubwoko bwayo cyangwa abana bayo, yabateguriye kuzabana na iteka ryose, cyane ko twibuke rya jambo rivuga ngo yaturemye turi umunezero wayo. Amen. Yakuremye uri umunezero wayo. Imana rero yaremye wa munezero wayo kugira ngo n'ubundi bazabana ibihe bitagira iherezo. Abana b'Imana ntabwo baremwe kubaho umunsi umwe, baremwe kuzabaho ibihe bitagira iherezo. Haleluya. Reka dusome aya magambo yanditse muri Yesaya 66 umurongo wa 22. Aranditse ngo nk'uko ijuru rishya n'isi nshya nzarema bizahoraho imbere yanjye, niko urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho, niko Uwiteka avuga. Imana ishimwe cyane. Amen. Ndasubiramo aya magambo. Nk'uko ijuru rishya n'isi nshya nzarema bizahoraho imbere yanjye, niko n'urubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho, niko Uwiteka avuga. Imana irashaka kuzahoraho nk'uko Imana ihoraho. Imana ishimwe cyane. Nk'uko ijuru rishya Imana izarema rizahoraho, n'isi nshya Imana izarema izahoraho, niko ngo n'urubyaro rwawe ruzahoraho ibihe byose. Urwo ni urubyaro rw'abakiranutsi, urwo ni urubyaro ruza gukomokaho mu buryo bwo mu mwuka, babyaye mu buryo bw'umwuka, cyangwa se n'ababandurera. Amen. Bawe Imana yaguhaye. Imana iragira ngo uzahoreho. Ndagira ngo ngaruke kuri ya miyoboro yindi itumvira, itubaha Imana. Ngiye kubaza ikibazo kimwe. Ibidutwaza igitugu byo muri ubu buzima tutari kumwe n'Imana, ko bigira iherezo ryabyo. Imana ishimwe cyane. Nyuma y'iherezo ryabo haza iki? Nyuma yo kugura imodoka nziza, nyuma yo kubaka inzu nziza, nyuma yo gushaka umugore mwiza, nyuma yo kugira abana beza, nyuma yo kuba kugira imyanya ikomeye mu buyobozi, nyuma yaho haza iki? Nyuma yaho haza iherezo ryawe. Nyuma hayo haza urupfu. Mbese nyuma y'ibyo bintu inyungu ya miyoboro warayobotse ni hehe bikujyana ko birangira byinjiye muri Gehinomu, mu mubabaro uzahora y'iteka ryose? Niyo nkubwire ngo ukeneye kugaruka ku Mana, ukakira uwo mucyo w'Imana. Ibyo uharanira ibikuraje inshinga, nyuma yabyo umunyabwenge yatekereje ku iherezo. Umunyabwenge yakwitegereje kuri uwo muyoboro urimo kumuyobora. Ntukomeza kuyoborwa mu kabari, ugakomeza kuyoborwa mu ishyari, ugakomeza kuyoborwa mu gahinda, ugakomeza kuyoborwa ngo nzakizwe ejo. Nyuma yaho nubwo wabona biriya wifuza, nyuma yaho bizarangira gute? Bibiliya kitubwiye ngo ariko abanyubaha urwo rubyaro rwabo mwiko ijuru rishya ndema n'isi nshya nzarema bizahoraho, niko n'urubyaro rwawe ruzahoraho ibihe byose. Ariko hari abatazahoraho. Imana ishimwe cyane. Amen. Abiringiye ya miyoboro yose nta bihembo, abiringiye ya miyoboro yose bazarangiza bagiye kuzimu. Muri iyi si tuba duhawe amahirwe, n'ubu Imana ikurarika kugira ngo umwijima uzatwikira isi, umwijima uzatwikira amahanga. Imana ibigira ngo, Imana ishimwe cyane, ibyo bintu bisobanukirwe, ubimenye. Haleluya. Ubimenye, utangire guhunga, utangire kuva muri umwe, utangire kuba umucyo utangire kumurika. Amen. Kugira ngo utangire kwitegura kuzaca muri ibyo bihe uri umunyambaraga kandi uri umuneshi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Wa muyoboro wose nyuma ya bya bindi nababwiye, yemwe nubwo waguha amadege, yewe nubwo watembera amahanga yose yo mu isi, abantu benshi babigezeho, ariko ndibaza ngo finali nyuma yaho haza iki? Nyuma yaho haza iki? Nyuma yaho haza urupfu, nyuma yaho haza kurimbuka. Nyuma yaho umuntu atandukana n'iki? Atandukana n'Imana. Kandi njya mbabwira ngo ikuzimu nta miryango ibayo. Iyi miryango tuyifite hano mu isi, nibyo bitunezeza. Ikuzimu nta mashuri abayo, ikuzimu nta ofisi zibayo, ikuzimu nta munezero ubayo. Birambwira ngo ni umubabaro, ngo abantu bazababara ibihe bitagira iki iherezo. Nimba unanabyumva muri ubu buzima ukumva ari nk'inkuru cyangwa amateka, benshi bajya ngo ntabwo byashoboka. Ariko nkibaza, nimba bitashoboka,
niki cyatumye Imana yemera gutanga umwana wayo ikunda w'ikinege kugira ngo aze kongera gutora bene se babandi navuze nyine Imana yaremye mu ishusho yayo, akemera gupfa urupfu rw'agashinyaguro ku musaraba, agaterwa imisumari, agacirwa mu maso, akaba mu isi ntagire inzu, akaba mu isi ntagura imodoka, akaba mu isi akagira imibabaro, kugira ngo arangize misiyo ye, aducungure, adukure mu biganza bya Satani kugira ngo tuzabane by'iteka ryose. Ibyo ubuzima bidukereza n'ubundi Imana ntabwo ibiha agaciro nk'ibizahoraho iteka ryose, ahubwo aha ni ahantu duca kugira ngo dutunganywe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Rero nubwo tuhaca dushaka gutunganywa n'Imana kuko Satani nyine yamaze gushyira ikibi mu isi, Imana ishimwe cyane, ariko Imana iragira ngo tuhace dufite imbaraga, turabera, turi abana b'Imana, tuyobowe n'umuyoboro w'Imana, ishusho y'Imana iri mu buzima bwacu, ubwiza bw'Imana buri mu buzima bwacu, ubutware bw'Imana buri mu buzima bwacu. Imana nirangiza n'iherezo ryacu rirangiye, kuko biravuga ngo abakiranutsi bo barasinzira ntabwo bapfa. Ikintu kijya kintera ubwoba gikomeye mu buzima ni urupfu rwa kabiri. Mbere na mbere menya Imana irashaka kukugarura ishusho yawe nyayo, kugira ngo iyo shusho Imana ishaka kuguha ube muri iyi si uri umucyo umurika, ube muri iyi si uri umuneshi, nurangiza uzarangize n'iminsi yawe kuba muri iyi si uzabane n'Imana by'iteka byose. Kuko ndavuze ngo ya miyoboro yose twasanze iyoboye abantu, birashoboka ko nawe hari iyo wisanzemo. Amen. Umuntu agatura muri ubwo buzima ndetse bukamuyobora, bikamubera nk'Imana, ku buryo nubwo bamubwira ngo Imana iriho izagira neza, izagutabara, akavuga ngo Imana ntishobora gukuraho uburwayi bwanjye, Imana ntiyakuraho ubugumba bwanjye. Ese Imana yankura mu kabari? Umuntu yarangiza ibyo byose akabihindura nk'Imana ndetse bikamutwaza igitugu iminsi yose y'ubuzima bwe, ariko Imana iragambiriye kugira ngo idukure aho ngaho. Amen. Yesu nashimwe. Nicyo kigambiriye cy'ubutumwa. Imana igukura aho ngaho, ikugarira ishusho yayo yindi yakuremanye mu itangiriro, nirangiza igushyire kuko yakuremye uri umukandida w'abazabana nayo ibihe bitagira iherezo. Navuze ngo nurangara ntiwumve umuburo w'Imana. Amen. Ndabaza ngo nibyo duharanira mu buzima. Nyuma y'ibyo byose bya bindi navuze, kubaka amazu, kugera ku ntsinzi, kugera ku bintu, nyuma yabyo byose hari iherezo. Iyo ribayeho niho hahandi dusanga umuntu arangije ibyo yagize bimuherekeje. Amen. Nimba yarakiraniwe bigize gute bimuherekeje, ni ukuvuga ngo rero ukwiriye gutegura ubugingo bwawe, ukabyuka ugahaguruka kugira ngo ushake mu maso y'Imana, kuko Imana nayo yemera gushakisha. Hari ijambo rivuga ngo dore ndi ku rugi rw'umutima wawe ndimo ndakomanga, niwumva ijwi ryanjye ugakingura ndinjira sangire nawe. Yesu aragushaka aho uri hose kugira ngo ugirane nawe ubusabane, yongere kukubwira ngo nacyagiye muri Edeni nifuzaga kuhora nganira nawe. N'uyu munsi Imana izakuremera Edeni yawe. Amen. Izakuremera Edeni yawe, izahurema ahantu uzaza gusabana nawe, izagushyira mu buzima bwo kugituma, uzahinduka amaboko yayo, uzafasha abashonje, uzabagaburira. Ahantu habuze urukundo wowe uzahatanga urukundo, uzahagarara mu gihe cy'Imana, mu kigo cy'Imana. Amen. Nurangiza gukora iyo mirimo myiza, imitekerereze witunganye, kuko Imana nishaka kugira ngo ikugarure mu ishusho yayo, iguhe ka kamero kayo, ikwigisha amabwiriza n'amategeko yayo. Nurangiza utangire kugira umunezero w'Imana, ntutangire gutera ubwoba n'ikintu icyo ari cyo cyose. Mu bintu nahoze mvuga, sinigeye mvuga n'ubwoba. Nimba hari intwaro ikomeye cyane iyoboye n'abantu isi cyane mu buryo butandukanye, ni intwaro y'ubwoba. Umuntu atinya cyane, nzabaho n'ejo, bizagenda gute? Ndumva no mu ijoro hari n'Imana ntiyanyemera. Ubwo ntushobora, Bibiliya imbwiriza bikambwira ngo abanyabwoba n'abatizera umugabane wabo ni mu nyanja yakumuro n'amazuru. N'uyu mwanya ndimo kuvuga mu butumwa bwiza, umuntu ashobora gufata umwanzuro mu mutima we cyangwa ukumva ko wahinduka, ariko ubwoba bukakwica. Ese nzatandukana n'inshuti? Ese nzabaho ntamwe kara gacupa? Ese ubwoba bugatuma wumva n'ubundi ese ko mbyemeje ubundi nzabibasha. Ariko ukeneye kugira ngo wegerane n'Imana, Imana iguha imbaraga zo kuva mu bwoba. Biravuga ngo ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza mu bubata, ahubwo twahawe umwuka udukura mu bubata bw'ubwoba, ahubwo udutakisha ngo Abba Data. Imana ishimwe. Amen. Rero tegura iherezo ryawe kugira ngo nyuma y'ibi bihe, nyuma y'ubu buzima, urangije bya bindi byose navuze, kuko ufite itangiro ukagira n'iherezo, uzakomeze kuzabana n'Imana by'iteka byose. Nkuko bivuze ngo nkuko ijuru rishya rizahoraho n'isi kizahoraho, Imana izarema, ngo niko natwe n'urubyaro rwacu abubaha Imana tuzahoraho ibihe byose. Irinde kuzamanuka muri uriya mwobo Gehinomu, mu mubabaro w'iteka ryose. Amahirwe uhabwa yo kugenda wumva buno butumwa bwiza, rimwe na rimwe bukaza bugaca no kwikorana
ikoranabuhanga rikagusanga aho waba ari hose, ni Imana irimo kugushakisha, ni Imana ikigukurikiranye. Reka kuruhanya n'Imana, hindukiza umutima wawe, uze usanga Imana, wakwihana, wakwakira agakiza nimba utarakiriye agakiza, nimba wari waranaguye wakongera ugasubira mu byiringiro, kandi nimba wari unihebye ubona ko Imana itazagutabara, wongere wibuke ko Imana ifite umugambi wo kongera kugusubiza bwa butware wahoranye hahandi mu itangiriro, kandi ukazabana nayo n'ubundi iteka ryose, ukaba mu isi icuza umwijima, umeze nk'aya nyenyeri igiboneka cyane kurushaho iyo umuco wacyuze. Buriya inyenyeri n'ubundi biriho iyo butari, ariko ntigaragara cyane. Ariko none iyo bibeshye ngo ugiye kwiga, ujya kubona ukabona nibwo inyenyeri zigaragara cyane. Ni ukuvuga ngo ibi umukristo nyawe ntuze kumbwira ngo bya bintu byose wavuze pastor, nanjye ndi mu bigeragezo, n'ibyo bintu nibyo bimuza kwegerana n'Imana, ahubwo hariya niho habitse uburyo bwo kugira ngo uwigaragaze uriwe, ko kugaragare kuri umwana w'Imana. Muri wa mwijima, muri rya curaburindi, inyenyeri yawe yake, ahandi bakwanga, wowe urukundo rwawe rugaragare, ahandi abantu bihebye ngo ntituzabaho, wowe uvuge ngo Imana iri kumwe nanjye, ibyiringiro byanjye birahari, ndiringira ijambo ryayo rirambwira ngo tuzaba hejuru ntituzaba hasi, tuzaba imitwe ntituzaba imirizo, tuzaguriza amahanga ntituzayaguzaho. Niringira ijambo ryayo rivuga ngo nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzakenyuruza abami kugira ngo ukenyeze, nzacagaguramo ibintu by'ibinyoma kabiri. Wumve iryo jambo ryose ugenda uryemera, kuko niryo Imana igutumaho. Numara kuryemera uzatura mu buzima bw'ubutsinzi. Ndakoranye n'ukuri kuri Imana. Imana ibaho umugisha rero, kandi ndabakunda. Nsoreje aho ngaho rero, usobanukirwa uriwe, kandi uraza kwisobanukirwa kurushaho ari uko wemeye guhaguruka ukabyuka, kugira ngo umucyo w'Imana uje ku buzima bwawe, ijambo ry'Imana ryakugendereye, nawe uhinduke. Ikirenze ikindi uzabona amahoro atemba nk'uruzi. Murakoze cyane rero. Mwakomeza kudukurikirana kuri YouTube channel yacu, ntuza email address murazibona aho ngaho imbere, kuri iyo address email yacu niho mwakomeza kudukurikirana. Hari igitekerezo, hari inyunganizi, cyangwa n'ukeneye amasengesho, murabona telefone aho ngaho imbere, ndetse na email zacu. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Uwiteka Mana Nyiringabo, ndagushimiye ko wumvise gusenga kwacu, kwinginga kwacu. Twabaye imbere yawe muri uyu mwanya na bene data arabankurikiranye bari ahantu hatandukanye, kugira ngo twumve ijambo ryawe watugemura uyu munsi. Turabigushimiye ko ari wagennye ko uyu munsi iri jambo mwami rica muri ngewe, rikamfashanya na bene data aho bari hirya no hino, yuko ufite umugambi ukomeye wo kutugarura mu ishusho nyayo waturemeye, kandi ko ari ukwiye kutuyobora, nta bindi bikeneye kutuyobora, bikwiriye no kutuyobora. Duha izo mbaraga, duhaye amavuta, bashisha bene data, kandi ikirenze ikindi uduhe iherezo ryiza. Nyuma y'ibyo byose tubona muri ubu buzima, tuzarangize tubana nawe iby'iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha.